ndamuheka ngo duhunge tujya aho tudahigwa turimbanyije mu rugendo nahuye n'indira rugamba mbanza kugira ubwoba kuno yaduhora ubwoko ntangira kwihinda muri we ko twamuhunga yateye intambwe 5 adushyikaho bidatinze ati mumure sindi umutindi nkawe muri mutima yambajije akazina kanjye mubwira ko nitwirenga igihe kimbazo mu mugongo twumva induru hirya yatwandurukanye bwangu ducyabika mu mikenye duhingukira ku karuri ati bivuna iry'iwacu natangiye kwicira icyara n'ahari byanze bikunze ubuhungiro turabubonye gusa yambwiye uko bigoye ati sinabona aho mbaraza kuko na data nikasha ubugome ntadohoka ntabwo mwamuhonoka ndakeka mutarikesha tarabanyuze ya nyamunsi ubwo tujyanye mu rutoki ati muba ariho mubunda ndabizi birabatonda gusa amanywa niyikubura ndakiranye nze mbarebe ubwo yatuzaniye utuzi ndanywa ntamara k'amazi tuguma aho ngaho kugeza inkotanyi zihadusanze ubwo twarokotse turabondori turabo nyine babiri umuryango w'abantu 7 wumve ko n'ubu imibiri yaba njye ntazayiherere biri no mu bindemereye cyane nk'iyo niherereye hari igihe mbakumbura agahinda kakanyegeka gusa bwacya amaguruka kugira ngo bitazongera umwari u Rwanda ntibizongera abawe tuzahora tuguhobera
twaratwihakanye, izina umuntu utwara ari twawe, twemera kwitwa inyenzi n'ayandi, kandi ibyo byose bivuye ubutwari. Ndabyibuka twari barindwi, data na mama bari barwaye, njye n'abavandimwe twese dushonje, kuko iryo joro ryari ritangiye nta n'akajumba twashyizemo. Ndabyibuka twari twaraye Rubunda mu gace iwacu icumuri hoga, igihugu cyuzuye imiborogo, imihanda yose nkaba zishoka, tugikura umusaya hasi twumva hirya imirindi dusanga banyagugorwa ari twebwe bahinga. Ndibuka mawe, iyo ndibutse ukuntu wankundaga, urukundo n'umurava wagiraga, jenoside ikakumbutsa, kwifata biranga, amarira akisuka, nabona byanze nkahita ninyabye, nkareba wa muringa wakundaga, nibuka umunsi wawumpaga, umbwira uta amaso n'abaya, rozari zaba inkomozi ubwoba, nkahita numva agahinda karimutse kagiyeyo ntazi maze gutuza. Dawe ubibyawe mbihere, iyo nibutse ukuntu watahaga uvuye gushaka ibitwubaka, dutoza kuzaba intwarane, dore ko wari ikirangirire uzwiho kwanga akarengane no kudaheza abakugannye, mpamya ko ari nacyo wazize. Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ntizasubira ukundi. Ngarutse ku byanyu bavandimwe, mwambereye ingenzi nkibafite, imibanire yaturangaga ijya intera kubakumbura, nkatera akajisho kuba muri za njombe mwanyweragamo, nkahita numva agahinda karimutse kagiyeyo ntazi maze nkatuza. Umuryango nakunze ndetse na n'ubu iminsi ikabacyura butije, aho muherereye ntimwishyuke, u Rwanda dutuye rurakwiye, ntaho ruriye n'urwahoze, urwimo rw'ingenzi kuzirusha rwazanye impinduka ruraryoshye. Kubw'iyo mpamvu rero muhumure, abo mwasize ntabwo tugiteseka, ntimwazimye, turiho muriho. nyibutsa amoko abivuga mu bantu, umunyarwanda umwe akaba ikintu, maze undi akiga kumuca ibuntu. Ibintu ntekereza nk'umuntu, ikintu nkumva gitsitsi intuntu, indi mbikusa umutima hanjye. Nyibutsa nubwo biriza kumva imvano y'imva nka miliyoni, isaga uwiswe umututsi ahigwa, bakagwa u Rwanda bajya imahanga, intango bambuwe ubunyarwanda. Nyibutsa amezi y'imiborogo, inkongoro zasohotse mu myobo, ngo zirya abacu nk'izirya ibyobo, inzuzi buhiragaho inyambo, arizo zujujwe bigasabo. None iminsi hayindi twibuka jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo iminsi hayindi Rwanda ntiwirare ibyo bikinga imbaga, rwabyigeze kugwa imanga, ntabwo bicyagarura uwo mwanda n'umwaga wagurumanya u Rwanda. Ganza amarumbo wahoze utoshye, utemwe nk'uboshye ukwira hose, ngo bushya wireme uhora utoshye, utoze abonsi wowe urukundo. None ubwo ushibutse ibitonome, ntukundire uwaza ngo akonere, abo ubyiriye nibige bakomore, bakumire uwaza ngo akonere, maze uruhu rwiza barwambare. Iminsi bihaye ndi turicumye, turenze ni mume turikize, tubaye ubukombe nitwibuze, turiyunze kandi nitwihenze. Iyi nzira twanyuze twaranyuzwe, twahisemo twese ubuvandimwe, ndi umunyarwanda tuyumva kimwe,
dore umwe n'amahoro ubu nta majune, amoko n'ibindi bizaba ingume, uwabisubira bizamuvune. Kandi ntibikanashoboke, turibuka twiyubaka duharanira ko amacakubiri yaranze u Rwanda rwo hambere yarugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi atazongera kubaho ukundi. Hora Rwanda. uzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo, murabe maso hatagira umwanzi ubaca mu cyanzu. Warubizi nyagutsinda, warubizi nyakubyara, warubizi nyaguheka. Iyo bwaba umwe rwa rukundo bwaba umuntu biganza, ubu tuba twizihiranwe namwe. Gusa turiho muriho. Yego by'intimba ntikuka ngo nkunde mfata akanya nduhuke, iteka nisanga mbakumbuye, nizihiye cyane ibyo mwanditse, nsubiramo cyane ibyo mwavuze. Ubwo urukumbuzi rukikuba numva uko mwagiye nkabyibuka byose, shavu rikancika nkasakuza, ikiniga kikandenga nkatura, amarira aranga akisuka, nabona ngiye guhogora nkibuka ugira uti yagira ikibaka. Wagiye umbwiye uti wirira, none ubu amarira niyo nuzuye, intimba iri kunsekura nk'inkota ishinze umutima, ukarya nkumva nashe. Erega ndibuka ibyo ntinya kwibuka, dore mu minsi nk'iyi twibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. buri uko ndyamye kanyibye ndota mbabona mu nkera dutaramye ngo ijoro dukeshe, ubwo ibitwenge bikisuka intimba iwanjye ikimuka. Gusa nakwikangura ibyanjye bigasubira irudubi, ngapfuka amaso ngo ntareba, ngapfuka amatwi ngo ntumva uko mwatakaga mutakamba irya minsi yacurwa inkumbi. none ndibuka aba bakundaga mu ndirimbo, aba bakezaga mu bitaramo, abasomaga inyandiko mwanditse, abasubiragamo izo mwabyinnye, bose bababuze ngerere. Gusa nshongore ntimuzazima, kuko ubu twe turi mu buzima, turiho muriho. tugamije ubumwe bwo kururenganura, tugaruye urukundo ruzira uburyarya na gato.
ituze n'amahoro adakuka menshi, tukarugira ikirezi kirera abanyarwanda n'abanyamahanga, bakarutaranga bakarwita isimbi isendere. aho tuvuye nitwe tuhazi, n'imbaraga bidutwaye nitwe tuzizi, dupfundikira iby'iwacu ngo bidati bitebere turebera, turi umuntu umwe. Let's see. Back then, they would ask, "Oh, you from Rwanda? Oh, Rwanda, the genocide. Are you a killer or a survivor? Are you a Hutu or a Tutsi?" Endlessly trying to explain. We are neither of those. We hold our guns, fill our voices with strength, and reply, "We are Rwandans. We are our flag. We are undivided and uncorrupted. We are the remaining love that erupted from hate. We are the promise that was whispered by Father when he liberated us. We are the revelation and the lesson. We are both the past and the future. We are the hope and the reminder. We are the forgiver and the forgiven." Erega nawigisha waburawe kwinzara iryana kandi ngo ribari wariraye n'ibitura. Si nibyo gusa, nari kwishimira kumubona amaso ku yandi, aho kumwumva mu nkuru mwumva ikinamico ati disi uza kumubona murumuna wawe, dore mwana amwenyuraga kimwe. Tante wawe Solange we sinakubwira, dore uruhanga n'urwo rwose narakubyaye nkurebye ndamwibuka. Urugwiro n'urukundo byo ni ibya nyogokuru wawe. Umusozi wese w'ikabari wari umuzi, nawageraga iwe ngo atahamara amasi. Yo, wari kuzajya ujyaho nk'abandi muri vacances. We know where we have been and we know where we are, to turn the page and never to erase, to wear our history like a powerful shield. And we say, we have been to hell and back, God forbid we ever return. And to all those who are still harboring hate in their hearts, we say, turn the page and cleanse your heart. Therefore, we choose to become one people. We choose to become the land of peace, love, and harmony. Above all, we choose to be one. Tukaritura mu ngoro y'akanyarwanda, tukarisasa neza aho ingabe yakunze cyane. Uw'ingabo zirukesha akavugira inganje, ku Rwanda rutsinze amacakubiri, ntiyari umushinzi kamugororera. none Imana iduhaye kubaho kandi umaze mugende mugenga abandi. Mwebwe mwamenye uko bisa, mwe muzi ibikomere uko biva, nzabagira abashingwa ngerera amahanga, mugende muhindukire ndebereho, nzabahindura urugo rwanjye wiriwe ahandi ngiraho ntaha, kuko mwe muzi umunyana w'amahoro ntuzongera gupfa ukundi. Bahanzi, inganzi idakenya niyo yambukiranya ibiragano, bityo mumenye iyatuma ugabana niyakunyagisha zigahera, kuko tugamije ubumwe. maze mwe muzi umudari w'amahoro, muramenye ntakaguranwa amahoronko, murabwibanza uburezi wanyu muyahorane, mubibe mugemura agere no ku batayagira, cyane mutinde kuri abandi bayababuza, burya ntawe yakennye cyane nk'umutazi kuyatanga. Maze twese kivi tube mu mujishi nka bamurinda bigwi, turirimbane twese intero y'urumwe, abacu iyo bari bumva iyo njyana, bumve ko icyo bapfuye bazize none ntawe ukikizize, kuko turi umuntu umwe. We are seeds of legacy.